igitabo kigaruka ku bumwe, ku mbaraga z'urukundo, ku bumwe, especially muri bino bihe turimo turacamo by'abanyamurenge n'abandi by'intambara. So nagiye ndeba contribution yanjye nk'umusore w'umunyamurenge, ni iki kintu nakora, nabwira isi, nabwira abanyamurenge, nabwira abandi. Ndumva cyane ari nk'uko. Igitabo cyawe cya mbere citwaga gute, cyo cavuga kuki? Nidushake tuvuge no mu bwoko bwacu hari abagabo dufite nka ba Gisaro, yes, batambutse ni intwari ba Patrice Lumumba. Abagabo ntugire ngo hari ikindi kintu cyane bakoze, just ni urukundo, ni igikorwa cy'urukundo. Nyuma yo imbere yo gukunda, urukundo rugomba kuzana na sacrifice. Amazon uracodaringa uyu munsi bitewe n'uko ubishaka, n'ejo akibona kikakugeraho by'umwihariko kubera ko n'ubundi ndimo ndabwira cyane ubwoko bwacu bashigikire kunshigikira, ni ukuvuga ngo ni ukugira ngo n'ejo nzasohore n'ikindi, kuko si byo byonyine, hari n'ibindi ngifite muri mashini nkirimo nuzuza nkirimo nandika. So abantu bakibona aho ngaho kuri Amazon bakandika gute, bandike gute kuri Amazon? Kuri Amazon ni ukwandika Love Across All Languages, nyine izina ry'igitabo cyangwa se amazina yanjye Jota Mundanyuzwe. Yes. Ndabaramukije yambu mwese, mbifurije ibihe byiza nshuti mwese mukurikirana ibiganiro n'amakuru bica kuri radio na televiziyo BMC, aho muherereye mu bihugu bitandukanye, ku migabane itandukanye, abari hano muri Afrika, abari muri Amerika, Europe, Asia, Australia, by'umwihariko na Canada, kubera ko mu kiganiro cy'uyu munsi ntigisanzwe bafitiye umutumirwa turibuze kubana mu kiganiro uri ku mugabane wa Canada, niwe turibuze kuganira ku gitabo yanditse. Ndagira ngo ndatinze mu magambo mbibutse ko nje nitwa Bonfise Gapangwa Muhumure nk'ibisanzwe, hanyuma umutumirwa wacu ndatekereza ko ubu ngubu ari ku murongo, twinjira mu kiganiro kandi mubashe kuba hafi. Hello. Hello, hello. Yes. Muraho neza brother Jota Mundanyuzwe. Muraho neza, makuru. Amakuru ni amahoro, tumeze neza, turashima Imana, nkaba namwe muri Canada. Natwe tubyutse neza, ni amahoro, nta kibazo. Iwanyu urumva burakeye, twebwe hano burije ni almost saa moya n'igice. Do bunyine ni tayine n'igice natwe za mu gitondo. Ya ubu tuvugana turi mu kiganiro, naguhamagaye mu kiganiro kuri radio na televiziyo BMC kandi tuguhaye ikaze. Murakoze cyane Bonfise. Kuba kuri BMC. Ndagira ngo rero kubera ko imyanya izigora immediately twinjire mu kiganiro cacu. Ndanyuzwe Jotam, ni umusore, ni umugabo abantu bagize iminsi babona, cyane cyane abakurikirana social media, abakunda gusoma babonye vuba hanga utegura launching y'igitabo, ari naco catumye tugutumira kugira ngo tuze kuba tugaruka kubicanditsemo n'impamvu wacanditse. Ariko mbere ko twinjiramo twaguha umwanya ukibwira abakurikira kuri BMC bakamenya uriwe. Urakoze. Nkuko wari ubivuze, amazina nitwa Jota Mundanyuzwe. Nkaba ntuye muri Canada mu mujyi wa Edmonton. Ndubatse, mfite umugore. Ikindi ndi umuvugabutumwa w'ubutumwa bwiza bwa Kristo. Ndumva cyane ari nk'ibyo. Yes. Wenda twaca mu ncamake ku rugenzi rwawe mwiyobokamana kugira ngo abantu babashe kumenya, kuko
kugeza aho umuntu yandika igitabo urumva ko ufite inspiration cyangwa umwihariko cyane ko tugarutse muri community yacu. Tekereza kuri none abanditsi bitabo tugifite ari bake cyane. Ibyo rero bishobora gutera abantu amatsiko niba wadusangizaho ku buhamya bwawe, wakijijwe ryari, wakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe ryari, bigenze gute? Urakoze. Navuga ko wakiriye urugendo rwari rurerure, urabona burya iyo umuntu navuga arimo arakabakaba mu myaka gutyo hafi 30, tuba turimo tuba dufite nyine amateka atari make. Ariko nanone si menshi cyane, nakuze nk'abandi bana nk'uko bimeze. Just nyine nkurira mu itorero nk'abandi. Ariko navuga ko gukizwa igihe nakijijwe nyine numva uyu muhamagaro neza. Navuga ko ari 2015 gutyo nibwo natangiye gutahura. Urabona natwe reka mvuge muri community yacu y'abanyamurenge, hari ukuntu nyine tuba tukijwe dukurira mu makorale bisanzwe. Ariko icyo gihe maze kubireba mbona hari ikintu kinini turimo turabura twebwe nk'urubyiruko rw'abanyamurenge. Icyo ngicyo twabuze mbona okay, dukunda ibintu byinshi by'Imana, ariko nkabona abandi bajene tungana barirukanka mu bintu byo mu makorale gucuranga ibintu nyine nk'ibyo. Ariko mbona hari ikintu kimwe dusa naho turi ku misinga kandi ari twe twakagombye kuba tukirimo neza. Aricyo kintu cyane kiyobokamana gukora nyine kwihugura cyane mu bintu by'Imana, akaba ariyo mpamvu iyo ugiye kureba cyane mu bwoko bwacu usanga abantu baba abapasiteri ariko abasogokura ari abantu nyine bakuru cyane. Njyewe icyo gihe ntangira kugira amatsiko, so navuga ko aribwo nakijwe 2015 noneho mfata umwanya njya kwiga ibintu bya teoloji muri Kenya. Ndihugura nyine mara y'imyaka 2 niga ndagraduatinga ntangira nyine kubikoresha. Ariko naho ngaho byo nyine na inspiration yo kwandika yatangiye cyangwa se nayikuye. Ariko navuga neza ko ari icyo gihe nyine natangiye gukunda ibi bintu by'Imana numva nyine aribwo nkijijwe, kubera ko nibwo nabashije kumenya agakiza ni iki, gukizwa bimera gute, kandi si uko ntari nsanzwe nkijijwe. Ariko njyewe nibwo numva ko nakijijwe neza icyo gihe nagiye kigo bita WB World Impact Bible Institute. Ndakibona uri umunyabuntu nawe, ntuze kumva abanyeshuri bize hariya babita ngo ni abanyabuntu. Nicyo gihe neza numvishije wow, numvishe noneho gukizwa icyo ari cyo, numva Kristo icyo ari cyo. Urumva twebwe nyine twahizeho mbere. Ariko nyine haramfashije cyane, n'ubu ngubu foundation ifite ibi byose ndimo ndubaka. Navuga ko ariho cyane nabikuye. Wow, wenda mbere yuko twinjira mu gitabo hari akantu ukozeho uvuga ati tuvuka dukijijwe niko tubona muri community yacu dukurira mu makanisa, ariko hakaba ubusabane bw'umuntu ku giti cyo kuvuga ati uyu munsi nibwo namenye Imana. Kuva ico gihe hari ubundi buzima busha wenda wabayemo butandukanye n'ubwo wari usanzwe uba mu bijanye n'iyobokamana? Uko ni ukuri cyane, bwarahindutse. N'impamvu waruvuze nk'akantu bavuga ngo abanyabuntu. Si twoga tukibitindaho cyane, burya umuntu nyine igihe akijijwe, igihe yumvishije buno butumwa arabohoka. So navuga ko njye nabonye itandukaniro, kandi mu by'ukuri nk'uko nabivuze si uko wenda nanjye nari meze nk'abandi, si uko nari muri ibyo wenda twafite ibyaha nyine ibintu bitagize. Uretse ko tugiye muri Bibiliya n'ubundi dusanga umuntu wese avuka ari umunyabyaha, cyangwa se ubuzima bwa mbere yo kwakira Kristo waba utabikoze, waba warabikoze, twese tubarwa kimwe. Ariko navuga ko ubuzima bwahise buhinduka, ntangira kubaho numva mfite umudendezo, numva noneho hari bwo, kandi umudendezo nyine wo kugira inyota wo kubasha kumenya byinshi, aba numva ariko nyine nkunze Imana. N'ubundi nahoraga ubwanje wenda ni numva nyine hari uburyo nkiboshwe, nicira urubanza, numva ndashitse noneho nkaruha ukarukishinja n'ibyaha utakora. Nkaba kundi njya numva abantu bamwe tuje gusenga
ugahita wumva aravuze ngo Mana tubabarire, turi abanyabyaha, turi abajura, turi abasambanyi. So wamubaza ati se biriya byose warimo waka imbabazi zose urabikora? Kubera ko nicyo kintu nyine twumvishijemo batwigisha cyane ko kuja imbere, tugomba kuja imbere y'Imana tuvuga ko turi abanyabyaha rimwe na rimwe tukavuga n'ibyo tudakora. So ariko nanjye nari mbayeho muri ubwo buzima, nyuma nyine nza kugirirwa neza ndabatura, dutangira rero gusheyaringa ubutumwa bwinshi aho ngaho Nairobi. Nagiriwe amahirwe yo gutangira church aho ngaho Nairobi, turayitangira n'ubu nyine irakomeje. As a founder w'ikanisa wowe? Ya, njyewe n'undi muntu twatangiye church bahariya kubaze w'Istanbul, n'undi mugabo n'umusore w'Umurundi. Yes. So twatangiye cyaje n'ubu nyine niwihagarariye, ndaza ndakomeza hano muri Edmonton, naho dufite ibindi bikorwa, dufite irindi torero cyangwa se dukorana n'undi muntu. So urumva ko nyine aribwo twabohotse, ahubwo twumva nyine ko dufite n'ishaka, kandi ndizera kuko iyo nza kuba ntarabohotse muri ubwo buryo, sinzi ko nari kuba narabashije gukora bino bikorwa. Ndikumva nakubaza ibibazo byinshi, kandi ikigendere wari igitabo. Kubera ko niba uri evangelist ariko ukaba warafunguye amatorero wowe utarashatse kugira title, cyari ikindi kibazo. Ariko nitubona umwanya turakigarukaho. Akabazo kamwe kari fiziko, wenda abantu barajajinga, kandi ndi umunyamakuru. Ku ifoto yawe yo kulonchinga kiriya gitabo nabonye wari wambaye neza, ariko ufite uturongo tubiri bakunze kwita ngo n'udukati gutya mu musatsi. Turiya turongo twaba dusobanuye iki, Mr. Jotam? Turiya turongo ku bwanje numva ko mvuga nabyo buriya n'uburyo tubayeho, haba harimo izindi ubundi butumwa umuntu aba arimo aratanga. So ntago nibaza ko nuko abantu nyine twitiranyije ikintu gukizwa, wenda tuzagera igihe tukigarukeho cyane. Ariko gukizwa ntaho bitandukaniye no kuba no guhinduka. Ni nka kuriya wagenda iyo ugiye kureba njye w'abapreacher benshi nkurikira, bamwe baba barya Jamaica, usanga kubera ko umuco wabo bemerera kuba basusa amarasta biriya nyine amadred. Yes, tatuwaje. Uriya muntu w'umujamayika, kubera ko mu muco wabo niba bitegetswe ko bagomba kuba bafite imisatsi imeze kuriya, naje gukizwa ntaho bihuriye, ku buryo ugomba kubanza ngo umuhindure umubwire. Rero nimubwira ngo kuraho umusatsi, ntagara agakiza nzabamuhaye, ahubwo ni nkaho nzabamubwiye ati wewe reka kuba umujamayika uzi ube umunyamurenge. Kubera ko umuco wa kinyamurenge tuwenda ni urugero, wenda tukuraho umusatsi umuntu yiyogoshesheje neza, wenda niwe bumva ko ari ushitse. So aho ngaho ni nkaho uzaba uri kumukura mu muco wabo, just umuzana mu muco wanyu. Urugero aho ngaho muri Kenya nk'abamasayi, uragiye uramubwiye ati kubera ko wewe ntago waba umukozi w'Imana, wambaye kuriya bazo bitandira nyine, ubona nyine basa naho batambaye bikwije. So rero kumubwira ngo manza ukuremo ibingibi wambare costume, uzaba umukuye mu muco wabo, uri kumuzana mu muco wanyu. Kariya siko gakiza. So agakiza ni ugukizwa. So ngarutse kuri icyo ngicyo, mbese ntaho comportement physique, ibyo tubona umuntu yambaye mini, umuntu afite make up, umuntu afite nk'ako kantu, ntaho bihuriye n'ubukristo? Ntaho bihuriye n'ubukristo. Ibyo ngibyo biterwa n'imico n'ibihugu n'ahuri, si byo? Yes. Ubu ngubu wenda muri Canada hano turi nko mu gihe cy'ubukonje nyine twambara amahuzu ashushe, rero ntabwo uje kubwira niba ari umugore w'umunyamurengo umubwire ngo kenyera igitenge. Turi muri -50, wenda hano baba bambaye ibipantaro bishushe, amakoti. Uje kumubwira ngo kubera ko iwacu ruguru ngo twambara maribaya, yambara maribaya wenda muri -50 something, urumva? Nta kintu uzaba urimo uramufasha. Uwo ni umuco nyine, imyambarire iterwa n'ahantu muri n'ibihugu n'imico yanyu, ariko ntayihuriye n'ubukristo. Yes, urumva njyewe gusa nyine nabikoze ari ukubera gukunda nyine, nibyo nkunda, kandi nabikoraga na mbere yuko nakizwa n'ibintu nkunda kuba ameze kuriya. Ya, twagiye mu gitabo. Igitabo cyawe kopi mfite iri mu Cyongereza, sinzi ko ushobora kuba waranditse no mu zindi ndimi, ariko nabonye waracitse Love Across All Languages. Kuki iki gitabo wacanditse mu Cyongereza, kuki wagihaye iyi title? Unabisobanurira abantu wenda batumva ururimi, kuko badukurikira benshi bumva ikinyamurenge, ikinyarwanda, ikirundi.
Jotam, wa mutinze sorry muted reka nsubire wacumvise oya gisubiremo neza yeah okay narimbajije nje yuko mfite igitabo iri mu cyongereza sinzi ko hari ndi wenda wakoze mu rurimi rwacu abantu bumva no rurimi ariko reka dusubire kuri no titre wagihaye ngo Love Across All Languages. Kuki wagihaye no titre? Ino titre subije kuri ako ngako wenda nko nyine mu rurimi rwacu rw'ikinyamurenge kopira cyari mitunganywa neza. Impamvu nabanje gukora y'icyongereza urumva ubundi nahari kindi nakoze mbere kiri mu rurimi rwacu. Mbese iki ni igitabo cya kabiri wanditse? Iya ni cya kabiri kindi nagikoze ubwo nagarutse nagikoreye actually aho ngaho muri Kenya niho nakoze launch yacu zari ku minsi 17 2022 ya urumva nawe niho imyaka ibiri igiye gushira. Ok, ndagira ngo abadukurikiye babyumve, sinakubaje impamvu wanditse igitabo kuko wayisobanuyeho kare. Sinzi ko hari complement ufite ariko ngira ngo wavuze uko wabyirutse ubona abandi basore bizo bajamo niba ntihenze wewe ugira inspiration yo kwigurajijuka bituma winjira mu kwandika kugira ngo dukomereze ku bitabo byawe. Okay, ni je nari mvuze urumva ngikora ico cikinyamurenge cyangwa se mu rurimi rwacu twumva nyine bagiye bansaba cyane nk'abanyamahanga abandi nyine uretse ko naco naje kugishyira muri kopi y'ico nyine muri version y'icyongereza ariko icyo gihe nico nari nakoze so ngenda ndeba uburyo abantu bagishaka cyangwa se bashaka kumva ibintu nk'ibi nibwo rero navuze ati none kubera ko ndimo ndakora ica kabiri reka mbanze nkore version yayo y'icyongereza kubera ko nigera kure cyane kuruta izindimi zacu nyine zacu za gakondo. Aba ariyo mpamvu cyane niyo mpamvu nagishize mu rurimi rw'icyongereza ariko na version y'ikinyamurenge kinyarwanda irahari iracyari bitunganywa. So impamvu nayo nacise gutyo ni igitabo mu yandi magambo kigaruka ku mbaraga z'urukundo. So maze kureba nashatse uburyo narebye contribution yanjye nk'umwanditsi za gutahura kubera ari ibintu nkunda mbanza kubikoraho ubushakashatsi mbikoramo amahugurwa za gusanga impano y'ubwanditsi byose hari byo dukora bimwe kubwishaka nyine ryacu ry'abanyamurenge kugira ngo natwe why not tutagira abanditsi bakomeye kubera ko za gusanga handi ubwanditsi ni impano ikomeye cyane burya umwanditsi ashobora gusakaza amahoro ku isi yose kandi ashobora no gusakaza urwango niba ariko nabivuga. So rero nza gusanga ari impano ikomeye aba ariyo mpamvu ntekereza kugishyiraho ngaruka ku bumwe. Ni igitabo ubundi gifite chapitre 13-14 so gifite paji arenga 300. So nagiye ngaruka cyane ku mbaraga z'urukundo uburyo urukundo rushobora gukora mu buryo bw'amadini ushobora gukora mu buryo bwa politiki ushobora gukora mu buryo bw'imico yacu nk'uko twarimo tubivuga. So nza gusanga urukundo ubwarwo yani niba nabivuga ni umuco uhuriyeho n'abantu bose. Ni umuco utareba abanyamurenge, ni umuco ushobora kuba duhuriyeho n'ababembe n'abashi n'abanyarwanda n'abarundi n'abazungu twese. Icyo ngicyo ni ikintu yani Imana yadushyiriyeho twese ni ururimi ubundi ni language twese tugomba kuba turimo turavuga. Bofisi dushobora kuba tudafitanye communication ku rurimi tuvuga twembi gutya ariko buriya hari izindi mbaraga hari ubundi buryo urukundo rushobora kuduhuza rukaba ururimi twembi dushobora communicating. So ariko cyane nagiye n'igitabo kigaruka ku bumwe ku mbaraga z'urukundo ku bumwe especially muri bino bihe turimo turacamo by'abanyamurenge n'abandi z'intambara. So nagiye ndeba contribution yanjye nk'umusore w'umunyamurenge ni iki kintu nakora nabwira isi nabwira abanyamurenge nabwira abandi ya ndumva cyane ari nk'uko. Igitabo cyawe cya mbere citwaga gute cyo cavuga kuki? Nizina ni igitabo nitse The Name Above All Names cyangwa se ni izina riri hejuru y'ayandi sumba amazina yose sumba ibintu
So ni gitabo abagisomye actually nagiye nakira comment nyinshi ari abantu bamwe bambwiraga bambwira ati naragisomye ndarira ndeba benshi cyane ni nabyo byanteye courage ni nabyo bintu nkunda buriya no kurusha kuba umuntu yabigiramo ukabona wenda amafaranga muri ibyo bintu ariko ama comment nagiye nakira niyo yagiye anshimisha cyane ndavuga wayo uziko bino bintu nabikora uziko bino bintu wenda bifitemo impano nabikomeza so nicyo gitabo cyane nasobanuye yani izina rya Yesu Kristo buri abantu benshi nabwo nkuko twahoze tubivuga babaye mu nsengero abenshi bazi ko bakijijwe ariko nyamara hari ikintu babuze hari ntago bumvishije ubwiza bw'agakiza cyangwa se ntago bumvishije baryohewe cyane n'icyo kintu nagarutseho cyane turimo turagaruka kuri igitabo kiri kuri trend cyangwa gikunzwe cyane kirimo kivugwa kuri none cyabo kiri hanze nagerageje kusoma ni chapitre 14 ariko nakuyemo zitatu z'ingenzi kuko nubundi turi buvuge ku gitabo cha page 300 ariko izo chapitre nashatse ko ugira icyo uzivugaho ndatekereza ko nudukurikiye ari bugira amatsiko yo gusoma iki gitabo hari chapitre ya gatanu wise love and sacrifice byanditse mu cyongereza ariko ndagira ngo ugire icyo tubwiraho mu masegonda cyangwa mu minota kuri iyo chapitre okay naje gusanga buriya buriya nta kintu Bonfils buriya ugiye kureba aba bagabo bose bakomeye bakomeye bagiye cyangwa se dufata n'iminsi yo kubibuka buriya nta kindi kintu gikomeye bakoze reka mvuge nk'izi ntwari zacu nk'abo tuvuga ba Nelson Mandela nidushake tuvuge no mu bwoko bwacu hari abagabo dufite nk'abagisaro batambutse ni intwari ba Patrice Lumumba abangaba ntugire ngo hari ikindi kintu cyane bakoze just ni urukundo ni igikorwa cy'urukundo nyuma yo imbere yo gukunda urukundo rugomba kuzana na sacrifice sacrifice kuba tabyumva niba twabivuga mu rurimi rwacu ni nko kwitanga ni nko kwitanga yani ya kwitanga cyangwa kwemera kubabazwa kubwo ikiguzi runaka yes ndagusanga abantu aba bose nyine nari nkubwiye tugenda tugira ni igikorwa cy'urukundo bagiye bakora ntibashira inyungu zabo imbere just babikora kubw'impamvu z'ubwoko kubw'impamvu z'abantu runaka so rero nagiye ngarukamo uburyo just gusa ntiwovuga ngo urakunda sibyo nk'ubu ngubu reka nguwe nk'urugero nk'ubu ngubu kuba umpamagaye ukambwira dusobanure kuri iki gikorwa si akenshi si inyungu zawe ubikoze just kugira ngo umbaze ni bimeze gute so iyo ni sacrifice nayo ubukoze ni igikorwa cy'urukundo ariko nanone harimo no kwitanga wakagombye kuba urimo urakora ibindi cyangwa se so ni muri ubwo rwego nagiye nsobanuramo icyo kintu ngenda avuga uburyo sacrifice urya no mu ngo uko tubanye umugore n'umugabo nabyo hagomba kubaho sacrifice mu bantu mu ba partners niba uri umugabo mu rugo ugomba kuba sacrifice nyine ukaba igitambo umugore nuko ntiwavuga gusa ngo ukunda umuntu runaka cyangwa se ukunda ikintu runaka nta ruhare nyine rwa sacrifice urimo uragaragaza iyo topic cyane yibanda ku bintu nk'ibyo wayisobanura mu buryo butandukanye yaba ari mu buryo bwo gukorera ubwoko mu buryo bwo gukorera famiye so nagiye ngaragaza imbaraga zaho ya ubisobanuye neza naje nibwo nkibyumva sasa reka tujye kuri chapitre 9 wise ngo love and forgiveness ahaho niki wavuga kuri no chapter ku muntu wenda utaragira amahirwe yo gusoma kino gitabo so iyo chapitre nayiri mu mashapitre okay zose ndazikunda ariko nanjye yaramfashije cyane cyangwa se yaranyubatse burya ni nabyo byiza mbwira wenda sinzi niba nza kurangiza ntanga inama no ku bandi banditsi tugomba kubanza kwandika n'ibintu byadufashije twebwe ubwacu byaduhinduye tukumva nyine ko turi muri ya spirit nyine y'ibyo turimo turavuga so nanjye yaramfashije numva kuko kubera ko
nta rukundo reka nguhe wenda kubera ko ndi n'umuvugabutumwa. Hari icyanditswe abantu benshi tuzi no muri Yohana 3:16 avuga ngo nk'uko Imana yakunze. Imagine Imana yabanje gukunda ngo Imana yakunze abari mu isi ngo byatumye. Urumva icyabanje yabanje gukunda. Yes. Nibyo twavuze twarimo tuvuga nka kuri wambaje nyine ati love and sacrifice. Ni ukuvuga ngo n'Imana yarakunze imurangije gukunda noneho ikora sacrifice. Rero nibyo kimwe natwe tugomba kubaho muri ubu buzima. Rero ntiwavuga ngo gukunda bigomba kuba biri kumwe no kubabarira. Umuntu wavuga gusa ngo njyewe ndakunda ngo buriya ngo nkunda umuntu ngo ariko ngo birangora kubabarira ntabwo byumvikana. Utarasobanukiwe imbaraga z'urukundo ubundi gutandukanya buriya gutandukanya forgiveness n'urukundo ni ibintu bigoye cyane. Ni ibintu bigoye uretse ko abantu nyine tubitandukanya bitewe n'uko n'ubundi tutaba dufite urwo rukundo ariko ni ibintu bigomba kuba biri kumwe. So ni ngombwa iyo wakunze umuntu wakunze ikintu ugomba kubabarira. So nagiye ngaragaza ku mbaraga z'urukundo mu kubabarira uko nabivuze ni igitabo kivuga mu bice bitatu, kivuga mu buryo bw'amadini, kivuga mu buryo nituvuga amadini si abakristo gusa, nagiye mvuga amadini yose muri rusange, mvuga imico yose itandukanye, imico y'abantu, uburyo dutuyemo, ibihugu. So nanone mvuga no mu buryo n'imbaraga z'urukundo mu buryo nabivugamo bwa politike, uburyo nabwo tushobora kugira influence ariko biciye mu rukundo. Nk'aba bagabo nagiye nkubwira nyine dushaka tuvuga abiwacu cyane ba Patrice Lumumba, ba Gisarubande, nuko ni mu buryo bwa politike ariko bagiye bitwaje urukundo nirwo bashize imbere. So mbega iyo love and sacrifice nk'uko n'ugukunda ariko ufite na urukundo ubundi nirwo Nka rutwaza kuriya imbaraga Nelson zo Mandela kubabarira. yagize urukundo we agira na sacrifice n'ubundi birangira ababariye. Aza abura urugero rwiza Birangi, kurusha. that is true. Kandi niko ni nako buriya kubabarira n'izindi mbaraga niyo revenge ya mbere ibaho. Iyo umuntu agukoshereje ibintu bitameze neza just gusa ukitwaza intwaro yo kubabarira, intwaro y'urukundo, nta kindi kintu kiruta nta bundi butwari burutugu. Yes. Reka wenda tuje kuri chapter yindi imwe duhagarikiraho abandi bazasoma izindi kuko zose ni nziza ariko njewe personally nagiye nko donc nchuzinga izankozeho cyane. Iyi chapter ya 13 iravuga ngo The Power of Love to Transform Society. Iyi chapter nayo ifite umutwe munini mugani w'abayumbe. Gira icyo itubwiraho ari nayo wenda turaba turimo kugana muri ku musozo kugira ngo uze kuduheza address abantu bashaka igitabo bagisome kuko vraiment kirimo ubutumwa bukenewe cyane. Uko n'ukuri nk'uko nabivuze iyo chapitre ni nziza cyane. Urumva nagiye nandika ibintu byinshi usanga nyine chapitre ifite nk'amapaji agera kuri 30, 20 gutyo bitewe. So ariko aho ngaho urumva nagiye mvuga kuri muri societe y'abantu, muri societe, mu ma community yacu. Urumva nshobora kuba wenda nyine nta icyari kigenderewe cyane si ukuvuga ngo umunyamurenge kuko njye ni igitabo nari nahaye kwa ry'isi cyangwa se guhindura isi yose kuko sikirimo nirebera gusa ko ndi umwanditsi ugomba gusa kwandika ibintu wenda bene wacu gusa bagomba kumva. Iki ni igitabo nari nahaye isi kigomba kugera ahantu henshi no ku bantu bakomeye nk'uko birimo biragenda. So rero nari navuze imbaraga z'urukundo muri sosiyete, uburyo zishobora guhindura sosiyete. Ari byo nahereyeho mvuga ngo umusore w'umunyamurenge contribution yanjye nagombaga kugira nanjye ikintu nkora no muri sosiyete yacu bitewe ibintu si byo guhisha by the way. Twese turabizi ko muri sosiyete yacu harimo ibintu bimwe bitari byiza turimo tutaragenda tureba ugasanga n'umuntu muri mu guhura ahantu niba habaye ubukwe habaye iki ugasanga arakubwiye ngo se wewe uba muri bande.
So nk'ibyo bintu nk'umusore w'umunyamurenge njyewe ku bwanjye bikambabaza, ngataha nkabitekerezaho avuga ngo why ibi bintu ntibyahozeho kuva kera, kubaho kumva guyu nguyu ngo ari mu kihe gicu yari mu kihe. So nshaka uburyo noneho nkino shapitre cyane nagiye nibanda ku mbaraga mu kuzana ubumwe muri sosiyete, uburyo dushobora ishobora guhindura imitekerereze yacu, imico yacu, urumva. Uburyo nk'umusore w'umunyamurenge nakangurira abandi basore twebwe kwitandukanya n'ibyo bintu kugira ngo ahubwo twubake ikintu cyiza cy'ubumwe. So kandi buriya ikintu kigoye niba ari uko twebwe byatugoye kumva buriya bonfisi ikibazo twarimo tuvuga kare nko ku buryo ngo uyu ni umunyabuntu, uyu ni iki. Njye bari nk'abantu bamwe nza mbona ugasanga nyine yakwegeje yo kurengura umunyabuntu, burya abantu kuba tutogirana ibitekerezo cyangwa se tutokugira imyizere rimwe cyangwa se tutogira ibitekerezo bimwe, ntabwo byo bivuze ngo mugomba kwangana. Ibindi bihugu gisanga ba bantu babiri bahanganye niba ari no mu buryo bwa politiki, ariko ugasanga baricara baraganira kubera ko umwe afite nyine imitekerereze ye, umwe afite ibitekerezo bye undi byiwe, ariko umwe akubahira undi ibitekerezo bye. So nuko nguko abanyamurenge nubwo twese tutakumva ibintu kimwe, ariko ntabwo byagatumye dushaka kuvuga ngo ese uyu nguyu ngo ni uwa hehe, uyu ni uwande, uhagaze he. Twebwe abasore tugomba kwitandukanya n'ibyo, tugashaka ibintu byavuganira ubwoko bwacu, byateza imbere ubwoko bwacu, tukabicisha mu buryo bwose bushoboka kugira ngo isi imenye umunyamurenge ni iki, abanyamurenge dushoboye iki. So iya niyo shapitre yagiye igaruka ku bumwe muri sosiyete, uburyo urukundo rushobora gutransforminga cyangwa se guhindura ibyo twibwira, ibyo dutekereza, ariko byose biganisha kugira ngo tube umwe. Cyane nk'icyo nagiye nibanda. Yes, wenda mbere yuko utanga reference cyangwa se uko abantu babona iki gitabo, buriya iyo nganira n'abantu bakoze ibikorwa ikibazo nkunze kukigarukaho, wowe ubwawe nk'umwanditsi wanditse igitabo cya page 300 chapitre 14, nk'umuntu udafite umwanya uzagirwa amahirwe yo kuba yavuga ati reka nsome byibuza ho gatoya, ni iyihe chapitre wamutura muri ibi bita muri izi chapitre 14 ku bantu bagira umwanya muke atagomba kureka kuzasoma? Ku bijyanye na chapitre okay, biba bigoye cyane kuba cyane no kubwira ngo wasome chapitre. Impamvu mbibajije Jotam, urabizi ko abantu babaye abanebwe bo gusoma, ugasanga bakunda kureba no gutegera nk'ikigana akagitegera, ariko kugira ngo asome page 5 zingahe bikamutera ubunebwe, ariko kameme main message y'igitabo cawe umva ari hehe iri umuntu atagomba kureka gusoma? Njyewe numva cyane niba nabivuga like nka chapitre ya cyane navuga chapitre ya actually ya gatandatu ni nziza. I think yeah iravuga ngo the changing nature of love. Nayo ni nziza ariko cyane nanone n'indi ya 8 ni nziza. Yeah, kuki iravuga nyine love and acceptance. So izo naje uratuma nzisubiramo nzisome Jotam. Yeah, navuga ndagira ngo utange address BMC kurikiranwa n'abanyamurenge bari ku migabane itandukanye n'abandi bumva ururimi igitabo cyanditse mu Cyongereza n'ubundi bakunda gusoma n'aba intellectuel, ndatekereza ko dore ko ufite no kubishyira mu zindi ndimi, ariko rwose iyi topic urukundo ni byose. Ndagira ngo nza numva mwebwe abantu bize kuri wibi muzamuvuga ngo na Yesu ubwiwe ni urukundo. So watanga adresse bino bitabo abantu babibona gute, wakwifuza kukuvugisha dore ko abantu bafite challenges haba mu bubakanye, wavuga ati no muntu yaratekereje abifiteho ubumenyi reka tumugishe inama, urukundo rurakenewe ahantu hose muri sosiyete. So watanga adresse y'abashaka ibitabo nanone niba ntacu bitwaye wakufuza kuvugisha nabyo ugatanga adresse.
Kubashaka iki ni igitabo nkuko nasanzwe nabivuzeho, ni igitabo kiri ahantu hose ubu nyine, kimaze kugera mu bihugu birenga 45. So ibyo bihugu byose yaba ari muri Europe, za China, Norway, ahantu hose no mu Bufaransa, UK, Amerika, Canada, Australia, ahantu hose kirahari. Ariko twese I think turabizi nko ku bantu especially baba muri bino bihugu byo hanze, turabizi kuko isoko rinini rikomeye ni Amazon. Amazon uracodaringa uyu munsi bitewe n'uko ubishaka, n'ejo wakibona kikakugeraho. Ariko nabwira abantu bose ni ukuja kuri Amazon ukandika izina ry'igitabo cyangwa se amazina yanjye, nabwo bahita bakikwereka ukacodaringa. Kandi nshimire hari n'abamaze kubikora banyereka by'umwihariko, kubera ko n'ubundi ndimo ndabwira cyane ubwoko bwacu, banshigikire kunshigikira, ni ukuvuga ngo no kugira ngo n'ejo nzasohore n'ikindi, kuko si byo byonyine, hari n'ibindi ngifite muri mashini nkirimo nuzuza nkirimo nandika, ni ukugira ngo icyangombwa buriya si ukugira ngo umuntu ngo agire amafaranga, ariko nanone nabyo mba nabitanzeho amafaranga kugira ngo igikorwa nk'iki gisohoke kigere aho hose. Hari ubundi bushobozi bw'amafaranga nabwo umuntu aba yabigize na time, burya kwandika page zingana gutyo nabyo bisaba time. So abantu bakibona aho ngaho kuri Amazon n'abo Bakandika bantu bari gute ba Canada, bandike gute kuri Amazon? kuri Amazon ni ukwandika Love Across All Languages, nyine izina ry'igitabo cyangwa se amazina yanjye Jotam Ndanyuzwe. Iyo wanditse Jotam Ndanyuzwe muri Amazon bahita bakwereka n'ubundi igitabo cyanjye aho ngaho, cyangwa se no muri Google. Ibyiza nyine nko ku bantu, urabona iyo wanditse muri Google nibyo byiza, kubera ko Google ho bahita bakwereka n'andi ma website, andi ma store menshi atari Amazon, amwe ari za South Africa bita Takealot, aba nko muri za South Africa, ndaba muri Australia yitwa ngo ni Booktopia. Ni menshi, nibyo byiza nyine iyo wanditse muri Google, ho wandika amazina yanjye cyangwa izina ry'igitabo, bahita bakwereka ama website yose wakibonaho, ama store n'amanimero y'ahantu wakibona. So ikindi nyine ni ukunyandikira kuri platform zanjye, wenda cyane kuri nimero ya WhatsApp, nko ku bandi bantu nyine bakeneye ubusobanuro. Burya ni na byiza nyine, nkunda feedback. Nakubwiye ngo n'impamvu nanditse cyane ni iki, cya kabiri byananteye courage nuko ni icya mbere nagiye nakira comments z'abantu, abantu bamwe banyandikira bagisomye bo barabizi, n'ubu nyine nampamya neza kuko ari nabo bari kwirukanka bashaka, n'ubu ni iki cya kabiri kubera ko bumvise icya mbere. So hariho nimero yanje ni please 1 5 8 7 8 7 24. Turaza no izaba no guca Ndamushyiraho. hano munsi, wenda abakurikira bazaba barimo bayibona. Kabisa, ku wundi muntu ukeneye ubusobanuro, ukeneye uburyo yakibona, ukeneye uburyo nyine Ikibazo cyangwa abantu wenda bagiye ntabajije mu banyandikira nabo. kiganiro, ibyo byose bashaka kubibarizaho. Uko ni ukuri, hari n'abandi nabo bashobora kuba bashaka uburyo mbahana ibitekerezo y'uburyo bakora bino bintu, nabwo ndabikora. Ndetse buri unashatse hari n'ikindi kintu mbwira abantu nanabigufashamo, kubera ko ari ibintu bisaba time, bisaba na burya ubwanditsi nabwo ni impano, ni ikintu gikomeye. N'undi muntu ushatse ko namufasha mu bintu by'ubwanditsi, yes, twavugana. Hari ibiciro runaka dushobora kugirana, kubera ko ni ibintu bisaba nyine ibintu byinshi, twabikorana nabyo nkabimufashamo. Nakunda Dusoza, cyane aru sinzi wenda kugira ngo n'ijambo niba nguciye mu ijambo arisho ashaka kuvuga, nagira ngo dusoza nguhe umunota umwe ugire inama watanga cyane cyane ku basore young generation. Nawe uracyari umusore kandi nabivuze ntangira ko kugeza kuri none turacyafite abanditsi bake, kandi urukundo ntekereza ko n'ibibazo dufite haba mu mago, haba muri sosiyete, haba mu gihugu cyacu, n'urwango rutera ibibazo byose, ariko abantu bakeneye urukundo. Ni iyihe nama watanga kugira ngo dusoze, niba hari n'icyo wenda washaka kuvuga nkaba nguciye mu ijambo wakivuga tukagana ku musozo?
urakoze. Ubajije ikibazo cyiza. Ndi umusore kandi nkuko nagiye mbikubwira, natangiye navuga ko sindi mukuru cyane, sindi na muto, ariko navuga ugereranyije muri sosiyete yacu ibi bintu nyine nanje ntangira no kuje no muri ibyo ngibyo byatoroje kwiga. Urumva nyine zandi challenge n'abasore bamwe twagendanaga bakambwira, oh wasaze, nanjye simwe numva nyine ibintu ngiye gukora why. Ariko icyo gihe kubera ko nakundaga ibintu, aba ari naho ntangira nkunda ibintu byo kwandika, nyine ndabona akantu nkakandika, ariko numva nyine ari ibintu bigoye kwandika. So bivuze ko mfite umuhamagaro cyane w'abajene w'urubyiruko rw'abanyamurenge special n'abandi bose, ariko tugomba guhera iwacu. Ntago tugomba guhera gusa ngo kubera ko ngo ba data batakoze ibi ngibi, hari abantu benshi bagiye banca intege muri ibyo ngibyo. Hari nk'abo negeraga nkababwira ndi kwandika igitabo cya mbere, wo ndi kwandika igitabo, bakavuga ngo warasaze, ni gute ibyo bintu biragoye, ninde muntu wabikoze? Ikindi nyine ntago dufite nk'uko wabivuze abantu benshi twareberaho, twavuga ngo dufite ngo aba banditsi nyine tuzi b'abanyamurenge, tuvuga ngo uyu muntu yaranyinspayarinze muri ubu buryo bwo kwandika. So bivuze ko twenyine twirwanyeho, nyine dutangira buri muntu n'ubuzima bwacu bwabaye bwo kwirwanaho, twirwanaho mu buryo butandukanye. Nyine ikintu ushaka wenyine ukagikorera ubushakashatsi, ugashaka abantu, nubwo ni nayo mpamvu bitugora. Urumva kugira ngo ngende mbone undi mwanditsi runaka utari umunyamurenge byongora cyane kurusha uko nabona mwene wacu. So byagiye bigora gutyo, ariko ni ukugira ngo dusige rigasi nyine ikomeye, dusiga umurage mwiza. Ejo tuzabe tuvuga ngo niba twebwe tudafite abantu twarebeyeho ejo, ariko nanone young generation bazavuge ngo mu banyamurenge habayeho umuntu witwa Jotamu, yanditse ibi bitabo n'ibi, namwegera nkamubaza uburyo bikorwa, nyine tukabikora. So tugomba gukora ibyo bintu twumva ko atari ibintu just turimo turakora gusa byacu by'ako kanya. Tugomba kubikora nk'umurage turimo turasiga. Niba uri umunyamakuru, ugomba kuba umunyamakuru mwiza. Ejo undi abana bacu bakazavuga ngo habaye umunyamakuru bita Bonface, yakoze ibi n'ibi, namwegera gutyo. So dukora ibintu tureba cyane ko turimo turakora ibintu binini, ntabwo gusa turimo turakora ibintu by'aha ngaha. Navuga inama ngiye kugira abasore, duhaguruke ni twebwe cyane ubwoko njye sinemera ijambo cyane bagiye bakoresha cyane, especially abayobozi bacu muri Afurika bagiye bakoresha ngo urubyiruko ngo nirwo mbaraga z'ejo hazaza. No, ntabwo tugomba kurindira ejo hazaza, nitwe imbaraga z'uyu munsi. Kuko iyo ushaje sibwo ubugiye kugira imbaraga, ahubwo ziba zirimo zirashira. Niba uri umunyamakuru uyu munsi mwiza, apana kuvuga ngo utegereje ejo hazaza. So urubyiruko duhaguruke twumve ko ari twebwe imbaraga z'uyu munsi, apana z'ejo. Twebwe z'uyu munsi, duhaguruke uyu munsi, tuba abantu beza. Ni izo ngizo cyane nabwira ku rubyiruko. Kandi si ngombwa gusa ngo twandike, ariko cyane nakanguriye n'urubyiruko kwandika, twibande mu bintu by'amateka. Si ukwandika gusa iby'iyobokamana, twakwandika n'andi mateka. N'ubundi hari ikindi mfite cyiza, ndimo ndagenda nkora ku mateka yacu, n'abandi bantu bazagenda babimfashamo, abasaje nyine, abantu babizobereyemo. So tugomba kubikora nk'ibintu binini bitarimo biragarukira aha, nk'uko nabivuze ejo narimo nsoma igitabo, sindagisoma, cy'umugabo umwe nabonye w'umukongomani arimo arashaka kwerekana. Ni igitabo kirimo kirahitinga cyane muri Kongo nyine, ariko kigamije kwivangura nyine. Ubona ko arimo arerekana ngo uburyo ngo abatutsi bo muri Kongo, abatutsi cyane like nyine nkatwe abanyamurenge n'abandi, uburyo tudakomoka muri Kongo. So urumva umwanditsi ashobora kugira influence nini mu kwica sosiyete. So why not twebwe tutahaguruka tukandika amateka yacu y'abanyamurenge, kwari natwe tunayazi, tukandika ibintu byacu natwe bakabisoma. So kwandika ni intwaro ikomeye iruta ibindi byose cyane, no gufata imbunda ngo ugiye kurwana, kubera ko kwandika bisomwa n'abantu benshi. Nk'iki gitabo njyewe kirimo kirasomwa n'abantu benshi bakomeye, abantu benshi ndimo ndakira feedback. So niyo nama nagira urubyiruko rw'abanyamurenge. Jotamu, ndanyuzwe, turagushimiye cyane kuba wemeye ubutumire bwa BMC ukaba usobanuye byinshi ku gitabo cyabo. Wakoze cyane. Iya, mwakoze cyane. Reka mfate n'uyu mwanya nanone nshimire BMC, mwakoze kuba umpaye ino opportunity nyine, nkaba ngejeje message ku bantu yabugenewe, ababwiye ubwoko bwacu.
babwire ko ndi umwanditsi dukomeze banshigikira mu buryo ejo n'ejo bundi ndizera kuko intego yanjye ni ukuzagira nzagira igihe nzatwara ibihembo bikomeye kubera ino mpano yo kwandika ibitabo byanjye bizagera kure kandi ibyo ngibyo ndabyizera ko si ibintu ndimo ndakora so namwe murakoze kunshigikira kunsapotinga kugira ngo ntambutse ibi bikorwa kandi n'ubundi tuzakomeza dufashanye mutube hafi n'undi utarinje muzamushigikire iki nicyo gihe cyo guhaguruka tukirwanaho ya usoreje ku ijambo ryiza ati n'ibihembo nzabibona confidence ubundi niyituma dushobora ibintu byose wakoze mwebwe mwadukurikiye muri ahatandukanye ndabasaba gushigikira no muvandimwe cyane cyane bene wacu umugani w'ijambo ry'Imana ngo cyane cyane abo mu nzu y'Imana so address ziri hariya zizaca mu kiganiro ku screen yanyu nanone support yose ishoboka ibibazo ntabaje mushobora kwifuza kumubaza muzabimubaza mugira ibihe byiza rero mwari kumwe naje Bonfils Gapangwa muhumure kuri radio na televiziyo BMC naho ubutaha.